turabifuriza umwaka mushya muhire ariko tubibutsa ko covid ntigira inshuti igira umuvandimwe nta muturanyi ntacyo mupfana umwaka utaha hazaba ubunani umwaka utaha hazaba muheri umwaka utaha warondora wakora anniversaire muri uyu mwaka mutukudu yaradukoreye rubanda abaturage n'abandi twese twaragawe tabaza perezida ibibazo abaturage bafite ni bafite abanyamakuru tukaza kubaza ngo ubona covid izarangira ite ntabwo umunsi perezida ari muri laboratoire ngo apime gusa icyo akora arashyiraho yaje se nahano yahereye arashyiraho ingamba zo kurinda kurikije ibyo abaganga barimo gukora niho kubaza perezida ngo imanza ziri mu rukiko zizarangira ryari na Businge ashobora kujanisha akazana imibare yabo kurikije uko babona ariko se uzi umucamanza ashobora kubona inzitizi urubanza rukarenza igihe batekerezaga n'ibindi cyane ibindi ngo wiyumva ute ku munsi uri perezida kuba ari perezida wiyumva ute ni nk'umuntu wakoze ngo usukoze ngo uyivuga mu ruhame wiyumva ute abandi bacecetse ntekereza ko na perezida asa nk'aho ntawamubajije ikibazo cya baniyahe aho ni Nyarutarama iyo bita kangoro ya mbere ya kabiri yabikomoje hagaragaza ko abantu bakwiye kuba batura neza ahantu hashyitse ariko icyari kuba ikibazo nk'umunyamakuru wari bubaze hariya ni uburyo gutuza abantu neza ntubaje ikibazo cy'ubutaka perezida buretse ni uburyo wari bubaze abaturage gutura neza icyo bivuze sibyo ukuntu icy'amategeko avuga kugira ngo rubanda rumererwe neza bishingiye ku buyobozi uko bubikora wari bubaze ikibazo cy'amategeko perezida nubwo itegeko nshinga n'andi mategeko birindwa n'urukiko rw'ikirenga ariko perezida ni umurinzi w'abaturage icyemezo yafata cyane cyane ko biriya si inyungu harimo ibintu bibiri hari uburyo umujyi wa Kigali wari gutunganya kari agace bari abantu baba mu gace kabo kakaba keza basanga bidakunda umushoramari akabagurira bakagenda basanga bidakunda bakareba icyitegeko rivuga nabo ku bushake bwabo nk'uko itegeko rigena icyitegeko rigena hari umunyamakuru ubundi ndakangira ntya ngo mandegeka ni ikofi yawe sahubu exactly ariko icyo turimo tuvuga ni iki kuvuga ngo umunyamakuru wabaze perezida ati gutura neza kw'abaturage ni inshingano z'ubuyobozi ariko abaturage bavuga ko habangamiwe itegeko kuba atari mu manegeka kuba atari no mu gishanga bavuga ko babangamiwe n'itegeko ugatuma umuyobozi mukuru nka perezida atanga ishusho mu buryo bweruye hari ukuntu bazumva ikibazo ugamije ko atanga twaragawe akaturekerenye uya gusa ntekereza ko bariya bavandimwe bakora itumanaho muri perezidansi n'abandi ngira ngo na nyakubahwa perezida wa repubulika n'abandi bayobozi barebe nibashaka batugire intore twese turi intore tubaze ibibazo biri mu nyungu za rubanda kurusha ibibazo biri mu nyungu z'umunyapolitiki umwe kurusha ibibazo biri umuntu akaza hariho n'ibyo batabubabujije ikibazo cy'ubutaka kiravugwa mu nteko kiravugwa ahantu hose kubaza perezida uti nyakubahwa perezida abaturage bugarijwe n'ubutaka mwe murabibona mute umugani umwe nanjye kavuga ngo utabusya bwita ubumera ahari sibyo ntabwo tuzi ibibazo bari abantu bagereyo bagaceceka abavandimwe bacu ntabwo tuzi igituma bacecekaga ntabwo tuzi igituma ikiganiro kiyoborwa n'indi radiyo ntabwo tuzi igituma kiyoborwa n'abandi banyamakuru ntabwo tuzi igituma hahora hajyayo bamwe ntabwo tuzi igituma bamwe bacibwayo ntabwo tuzi igituma bamwe batumirwa rimwe ubundi ntibasubireyo ntabwo tuzi uburyo ubutegetsi bugabanyije muri kiriya gice cy'abashinzwe amakuru bisanzure nta rubanza kurya ibyo ese banamunga niko abaturage saba igihugu nabi igihugu gihe nakunze ko perezida yavuze ko abaturage ari abo kurindwa byangombwa bakitanga ijambo ryiza ni ubu none zosikovu ubukwe bw'amahirwe nk'ubu mubaza iyo habaho abashinzwe itangazamakuru bagerageza guhisha ibibazo bya rubanda kuriya bagaselekisiyona neza ku buryo nta kibazo kiri bugaragare bikaba izi social media zitarabyimba na bwaki ntiyari kuzatwica aha ariko wenda ubuyobozi bwari bukoresha ubundi buryo tukivuga ku itangazamakuru hari imvugo abantu bavuga ngo itangazamakuru ryarapfuye ariko twari tutazi umunsi wo gushyingurwa waje kumenyekana sitaratori niwe bahaye umuhora rwo wamenya aho bazagushyingura uzashyingurwa muri Minaroke banyamakuru bavandimwe mwese ku munsi wo gushyingura media high council Minaroke muzabimuhaye umudugudu azaba hari avuga ijambo bashyingure muri Minaroke
niwe tugobotse media council cyari ikigo cy'amahugurwa ikibitangazamakuru bikomeye n'ibindi babona ko ntacyo media council ntakifasha igitangazamakuru mu buryo bweruye ariko ishobora gufasha umunyamakuru njyewe njye muri media high council nta buryo bufatika bw'amafaranga ariko media high council Pax Press n'indi miryango imwe n'imwe iri mu bintu byangize umunyamakuru nje ya media high council yenda nuko yewenye ndi nzira nyuramo je mvuga ko police yabo police yabo iracuramye no guhugura abahinzi batagira imirimo exactly ariko kuko bajye bagiriye bakavuga ngo baratwara bamanege abacifedita media high council yakabaye ifite sare sibyo tujya muri statistique bakaduha imibare ariko ntituzi gukora graphique you know ukajya muri media high council n'ikigo cy'amahugurwa tugasanga sinye muri graphique akamwe atasukova imibare yawe ni iyi ngiyi akanyire kuko bayubaka muri excel akaba hari amahugurwa ahoraho wowe waba ushaka kwiga kwa prodinga iyi video ukamanuka ikindi kibi bakora ibyo bakora babifitemo inyungu kurusha itangazamakuru exactly kankubwira ikintu niba bafashe nk'itorero bakaribwira ngo tuzajyana abanyamakuru b'inyamakuru 9 bizanyuzaho inkuru zanyu ngo kuko abanyamakuru twabagiye ngo tukabigisha gukora inkuru y'amafaranga itorero ryari bugiza ni muri media ngo media igaragaza ibikorwa ibikorwa bayahaye umunyamakuru erega nange ubwanjye nategura amahugurwa y'abanyamakuru banyu mfite amafaranga nibinyamakuru bigira capacity building yabo simpamya ko ari bidafite police yabyo ariko kwera icyo kintu cyo kuvuga ngo ni ukuvuga ngo hari ikintu icyo kintu kivuzeho media high council nubwiye ako siko wundi umuntu ugiye umuntu upfuye n'umuvuga uhangara kanga leta ni gutufata imodoka ugaturuka i Kigali ugafungura amahugurwa iminota 10 Musanze 20 ukongera ukagaruka ukazongera ukatsa ukaza ugafunga amahugurwa ukagaruka wagira ngo ni ibiraro by'inka kwisiko twakwifurira abantu umwaka mwiza turifuriza umwaka mwiza bari abakozi ba media high council bari Yesu baragiye bya yavuye hose media high council giye muri Minaroc kandi ntabwo abakozi bajyana yavuye hose cyarize cyari peace maker kiraza kuba Nsengimana Nsengiyumva Sengi yumva Samuel PS Minaroke oya shawe ni wigiye ikindi kintu gitangaje reform ku ntari mpata igiye kuba ari nkanoza se nka unite igiye ari ikigo cyane kurohama niyo mabona kuvuga ngo umunsi kwa ikigaragara nuko twamenyeho itangaza makuru rizashyingurwa ni muri Minaroke Minaroke shawe barurabaye none umpadira zaba rishya harya police ba muri Minaroke oya police ba kwa Businge nari kwa Businge Businge umuntu mwiza mwaka mwiza ariko ni ifuru ni ifuru ibindi se bira kumenya bavuga bi fata abana birimo biramuteza abagabo abantu babakabo baramusuzuguza abagenzi njye mbomba ni gihe kizagera abagabo mukajya mwihana ibyaha by'abandi bagabo basebya tuzabigeza se mu mudugudu leta nuko yavanye inkoni kavano n'iminyafu uwo mugabo yakagiye akubitirwa mu rwego rw'abagabo ibigungu ngano ko runaka aratwite hano hoze mbwira businge twigeze guhura mu kigano bakosenye kwa minisitiri wacu bijeho gacaca yabara abantu tugashaka abagabo ndabuga no none se scove mutiza n'umwana wo kwa Nikodemu iza bose bamuri akora icyo kimotari ikanamusubiza niba atari nacyo kiza aho abavuye kuki umwana twita tukaba twese tukangwa nituzi waba mutendo wa mutendo nkakwihaniro kwihaniro media ikansigi yityo ariko kadutegereza ikindi kintu gikomeye cyantunguye ari muri bona nuza na police ubwo tinyaga ko ibisambo byivanga n'abanyero oya bakazaga abanyamakuru bivanga ahubwo ziburi cyarakije muri imihirimbiru abanyamakuru wabohereza tukaba nka unité ya kabiri kuri libo na police tari gite ariko mwabivuga kandi tangaza amakuru cyane yego nakunda arabiyeyi nanjye ndayikunda nanjye ndiwe ariko irisigaye rwose kandi kimenye imenyara ye musini watumye hataba buriya niwe muntu watumye arajibita duha amafaranga ya sambure general araye musi igiye kurangira nayo ariko yo nta muntu wayikuraho naniriho nta nuri nta buzima gatozi ikindi mu bigo bisenyutse harimo inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga kiriya kigo kewe ntabwo nzi uko amategeko avuga ariko kiriya kigo gishyirwaho n'itegeko kandi byanditse ntabwo nzi ukuntu ikigo gishyirwaho n'itegeko gikurwaho na reform hari ibigo by'itegeko nshinga hari ibigo kikinzerere uretse
oya hari ikigo cy'inama y'igihugu y'abagore icyo gisirwa n'itegeko nshinga hari ikigo cy'urubyiruko hari inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga hari na gemo genda monitoring office biro bagenzi urwego rw'uburinganire ibyo bingo bishyirwaho n'itegeko nshinga none se ikigo kidafite itegeko ki noneho ndimo ndibaza ikintu cyashyizweho n'itegeko nshinga bakirunduza gute ibwiriza kugwaho n'igite n'amabwiriza sabese babo byakora ya cyose ni birari n'itegeko kose bisari byakozwe n'intumwa bira bintu umuntu yarakuye kubibaza ministri w'umurimo murimo w'iki hari ubwo twabibaza nti ikira kirano z'abamugaye se bayishyize iyo bafite umuntu na roke na nubundi yabarirwa ni ikigo nk'ukuntu inama y'igihugu y'abagore barizwa muri mije prof sibyo ese mina roke ko nibindi nundi nabonaga noneho mina roke igiyemo itangaza makuru bashyizemo imva y'itangazamakuru ariko bashyinguyemo n'abantu bafite ubumuga ukurikije ibibazo abantu bafite ubumuga bafite bari bakwiye kuremerwa ikigo kiruta icyari gihari ariko rero kugira ngo cyongererwe imbaraga kiramanuka buri abanyamakuru n'abigenzi ko hano nta minisiteri tujya kuri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ntabwo ari itangazamakuru buriya ni ukuvuga ngo irarimbutse kakana katerayaragiye shaturago gusa icyo nemera veni ubwo natwe ntidusize ntabwo idusize ariko ikintu kimwe nemera buriya RMC bayimye bana twajya mu ituruka burahara RMC twajya ahantu hose ukaburaraha RMC twabaza muri RMC bimeze gute umuntu akanyura nyuma telegaraje ubatumije amafaranga yo gutumira inama rusange ngo dukore inama na COVID itaraza cyakoza usta yaduhaye agahenge usta ni umusirimu kibuze ubona hari umusi none urayibona ubanza barayorohereje urabona hari ukuntu ugera mu rugo ukabona umugabo yubatse inzu nziza ukajya uvuga uti kwa Josepho uriya mugabo arubatse pe usibye abantu bashaka kujya muri detayi nibo bibaza niba umugore wa Joseph yinjiza angahe umuhungu we mukuru yakoze iki nyine ngo bahuze uburyo ayo mafaranga yabonetse ariko mu ijambo rimwe ry'imbumbe arubatse Joseph arubatse kandi wenda nta mafaranga ugira wamara kugera muri iriya nzu ukuntu inzu njya nkunga inzu ifite isuku iraceceka kugeramo kumva iracecetse irakonje niyo haba hashyushye wahagera ukavuga uti ruriya rugo habamo umugore mwiza kandi wenda asa nanjye ariko ubwiza bw'uwo mugore wabonye haracecetse mu muco tuzi ko isuku ikomoka ku mugore abana barara bagira ikinyabupfura nabo barerwa n'uriya mubyeyi koko ariko ushobora no gusanga uwo mubyeyi yari biri hanze nyiruru papa w'abana ariwe murezi mwiza ariko hari abantu bitirirwa ibintu iyo usita rero nabo bahaye agahenge ariko ushobora gusanga atari we wotse iyo nzu atari we bahaye agahenge yusita dokita harya dokita yusita kayitesi mani mworohereze imuhe umwaka mwiza kandi murinde kovide oya imukomeze kandi mwo imurinde icyamu yibuze yusita niwe agaruye ubuzima arayemuse yari yarangiye kuba ariko icyiza irarimbutse pe medi irarimbutse banyamakuru ntago wavuga ngo medi hayi kanso iragiye urayirituye RMC ntabwo ubuzima gato zigira ishinga ntabwo izabyina ntabwo izabyina nabarore manda yararangiye nawe ntacyo manda ye yinda ufite ayimarisha niyo wamuhinde ariko barore ndamwifuriza umwaka mwiza pasiteri barore kandi hari ukuntu ziriya manda yaziguye gitumo hari ukuntu nkunda uburyo atahakana ntanemere uwo mugabo nawe ashobora kuba yarasoma ibyanditswe n'intumwa oya icyiza cye erega nabo babibona azi ubwenge ni simba jene nicyo bivuga ntawabangamiye uzamutumira ahangane n'uvuga ngo arebe umusore ntakimaze ntakigize ahubwo ubundi urinda ubu niba ntakimaze uhangana nayo iki ahubwo ubundi ibikimaze ibikimaze niba ufite ibyo uyibazaho ariko uyu mwaka ufite ibintu byinshi bikomeye ariko navuga ngo ikintu dutegereje 2021 dutegereje urukingo nk'uko abemera ko Yesu azaza abemera ko Yesu ngo ari umukiza nk'uko bizagenda bategereje Mesiya sibyo Yohana umubatiza mu butayu yabwiye abantu ati ngende kubabatirisha amazi hazazubatirisha umuriro ni ukuvuga ngo Dr. Ngamije afatanyije na Kabera na CP Polisi Kabera Bosco umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda nashya kuvuga ukuntu abantu birinda ba bantu bose tubona baza kutubwira uko amahame n'amabwiriza ameze uko ari icyenda ya groupe B inama y'abaminisitiri B ijya yitabira mu bitangazamakuru bimwe na bimwe iyo nama ifite icyo isobanura
abantu bose baratubwira uko twirinda covid ariko bose bahanze amaso urukingo urukingo kandi nibyo ari pa horeza ati mbabatirishije amazi kadutegeze uzabatirisha umuriro ubu rero nabo baturinze covid mu mabwiriza reka nabo bategereze uzagira ute uzana urukingo covid kindi nanone nuko ingaruka za venive ntukigiye twamaze mu rugo kudakora batakaje akazi ubu ntabwo ntabwo turabirangiza kuko nujya kureba tugiye kubyumva muri venive nteye oya ntabwo tubyumva turabyumva dutese kandi tukiri mu kibazo cy'uburwayi abapfu twari dufusha abantu barindwi barindwi kuba abantu bariyongera ba ubwandu noneho haje indi version ya covid nshya iri South Africa iri mu Bwongereza abwo Bwongereza nabo mu rukingo bagomba kongeramo gusa makuru ngo iravuga ko itica cyane ariko ikandura cyane ubu byanze bikunze haje indwara ni PS wa ministeri y'ubuzima yavuga ati icyo kuvuga ngo ntiyica cyane ntigitatu nabyo nibivugwa ntabwo haratanga igisubizo ko ntibarapima ngo n'ubushakashatsi bwayo ibyo bintu byose tubitegeje umwaka tugere ku kintu kimwe cyanzura kivuga ngo ni handi nuko uyu muntu azinduka abaza abantu mwaramutse muragumye ukamaze uti yewe yewe kwa rwa rava mwaramutse ati uko twavugaga ngo indwara ntawe uzo kwisa ntawe uzo kwimeza n'ingaruka izasiga umunsi tuzabona urukingo abantu bakingiwe tutagifite ubwoba bwo kwandura no kurwara tuzatangira kureba icy'ingaruka ufite 2021 biravuga ngo niba ufite igitoki kibagarire neza niba ufite akazi kitewe neza nitugera ku kazi tubwire abantu ngo iyo unkora akazi ukwiye gukora nkaho nta handi hantu uzakora nta n'undi mukoresha wabona ibyo bintu bifite mu bwonko umukoresha niyo yaba waraje atagushaka hari abantu bahagurutse aravuga ati nubwo sikovi yananiranye ariko nkundi yakora iki ikindi nanone niba hari ahantu ukaba utari productive himuke akunusanga jyewe ndi umugabo usanga umugore wangirirwa mu rugo ngo yabuze akazi nimujye ku isambu muhinge niba byakunda cyangwa muhingishe ariko uzindu kuvuga utari ikintu nazindutse njya gukora abantu bijye gukora ikindi abajene kumuzinduka ngo bakwanya korome ngo abe Kigali ngo uri gushaka akazi subira iwanyu worore inkoko noneho ahubwo nyokorome uze uharariwe ureba niba isoko ikigali riboneka ryaza nkuko wasize ni ako kuryama ikigali uvuga ngo waje gushaka akazi oya buretse haba akazi haba akazi wezeti buri muntu banze rebe niba buriya nicyo nakundiye covid ni insirimu warazaga utwara tagisi umugore adoda ntimukore analize nimwe y'urugo muvuge muti tagisi itorotse cyangwa isoko ntirize gukora umunsi oya isoko rihiye nyabwo wo hakaba mbutiyaje bakavuga ati mu parike hariya hari impamvu zituma mudatambuka uwo munsi n'indi uhahira ufite ubu ngubu ikigaragara ni uko abantu birya twajyaga tureba hafi bikiye gucika ubanza urebe kure niba ari ugiye kurongora urugo ruzabaho twarya usanga udashoboye wowe nawe mwembi ntawa wivuga ngo ureke umwana w'abandi nawe nakureke nawe nakureke naho ubundi 2021 niba wubaka ufite abana 9 oya ufite abana 2 ubakiye 2 cyane cyane bari n'inguzanyo wasabye wishyiramo abandi wishyiramo imyaya y'ibyumba 9 ufite abana 2 dutegereze ko abandi inzu za Kongo zongeremo abandi keze burimo turasoza turasoza dushoje umwaka kara ifumbwe ifumbwe dushimire n'abantu base baragakunda baduha ibitekerezo batugaya ku makosa tugakoramo abantu tuzagenda tuyakosora ibitekerezo uyu munsi twavuze ibyaranze umwaka twavuze ibintu byinshi hari ibyo twibagiye twanabivangavanze twavanze statistique yazanye imibare yerekana uko ubukungu buhagaze uko abantu badafite akazi dusaba abantu muri comment namwe mutwemerere mushyiremo niki uyu mwaka mubona cyawuranze usize iki niki reka rero tuvuge ngo reka nsoreze ku ijambo rya Jacquemain ni nyiri ari baba yaravuze ngo iyo bimeze gutya kiba kigoye ni ukurokoka abantu mushobora kuba mugiye kurokoka niba murokotse ikintu nk'iki niba muza kurokoka covid dutegereje urukingo muzishimire kurokoka hanyuma ubundi gukomeza gukora byo birashoboka kwirinda gukora cyane reka ubu none hanjye uziranga namba y'ubu CP ubundi yambaye CP COVID Commissaire of Police iyi oya oya Commissaire of Police people
commission of people. Commission of people. Ibyo byose mwirinde covid pe kugeza uyu munsi hari ikintu nishimira ngira ngo n'inzego z'umutekano duhura nazo mu muhanda nishimira ko nta muntu urandege kosa yo kutubahiriza amabwiriza nkura nabo bakambwira ati kugenda amasaha yagiye mvuye mu kiganiro bareba muri system bagasanga natanze amakuru ko mfite ikiganiro cyatumye ntaha saa 3 kandi abandi bagiye mu gusambira nambaye neza agapfukamunwa kuri moto nashyize igitambaro mu mutwe batega moto n'umodoka mfitemo umuti wo gukaraba mu ntoki kugira ngo ningire n'impamvu ituma mvamo nsohoke mu by'ukuri abantu mwirinde werade pe ko uyu munsi ntarajya kuri stade cyangwa ntarageraho babariza ngo ntakambe ku mpamvu z'amakosa yange nda bavuge bati uyu munyagwa wifunga ataha kure ni mu mureka agende ariko ni gute umuntu w'umusirimu ufite ubwenge wize ubwo bwo bwananiye kukubwira ko covid hari ukananirwa kwiyakira ko nubwo haba hari ibimenyetso ushaka utarabona kuki utabona isi n'igihugu cyemezo cyafashe iki gihugu ntabwo abantu bose baba ari abaswa kuri icyo cyemezo nge ndavuga ngo kabera noneho 2021 najya afata umuntu ari muri stade hajya abashyira mu byiciro avuga ati mfite abantu b'inzobere basobanutse bize kaminuza bafite ubwenge nka ba Joseph mujye hariya abigishe ndimo ndavuga katuvuga abantu bize nta kamera manu nta kibazo nifuza nta mugenzi wawe CP buretse nkubwira icyo muri rafande none of people commissioner of police commission of police cyo musaba CPF icyo ndimo musaba nafata abaturage avuga ati nabo muri stade afite abanyamakuru 10 abashyire hariye kuko inyigisha abanyamakuru bashaka zitandukanye n'iz'umukarani abakarani n'abanyonzi n'abamotari nabo bashyire hari akora ibyiciro by'ubutumwa agiye gutanga afata umuntu amubaza ati wewe uruvuye amubwira ati genda muganga mvuye niyumva yumva afite inzoga afata ikarita amubaza ati ni gute urinde uba dokiteri ubwenge bwawe butarakwemerera gukora iki amwereka icyo akwiye gukora fandi ndagushimiye mugire noheli nziza reka twifurize abantu umwaka mushya na noheli turacyayirimo nabo twatumiye hano hari abatumirwa b'akarayifumbwe hari abakunzi b'akarayifumbwe hari abavandimwe dusangiye umwuka n'imiryango yacu iyo tuvuye hano dufite imiryango migari iyo tubamo tuvukamo inshuti nziza twabonye hanze y'ubuzima bwo mu rugo naha hose hari abadukundira kuri akarayifunga naho twahabonye izindi nshuti umuntu akavuga ati neza neza maze kurwara n'umuntu arakubaza ati funge ni he undi akakubaza ati funge ni he ariko ntabwo ari kure 2021 mwese tuzabatembereza ufunge muhabona heza cyane ni ahantu heza hera hari ubutoki uyu munsi hari ibyo kurya bishya meze neza reka twifurije igiti ifumurenge wafunge tumusubiza agira amahoro rwose igiti ko eh na komanda wa polisi wafunge uyu mushuti wacu hano hirya na ribu ribu rwose mukomeze kugenza ibyaha bisambo ntibyivange n'irondo ngo mwiberwe ubibye muri iyi minsi mikuru mukomeza kukazi hari abanyamakuru bagenzi bacu twavuza RMC tuvuga hari Mugisha executive hari peacemaker bose hari na Rudio Buraherije hari Ardo Buraherije hari Gitifu Manuel Waeje hari Arubeli Bodwe Park Express n'abagenzi be bakorana ayobora uwo muryango w'abanyamakuru haranira amahoro na za NFPPPP ibintu byinshi ndavuga yanyu y'abagore hari noneho Arufemu nk'umuryango w'abagore bakora itangazamakuru mu Rwanda twese dusuhuze JDBB ingabire umuyobozi wacu mukobwa mwiza kandi umugore w'umuhate mu kazi ka buri munsi akora mwitangazamakuru no muri RFM muri rusange ubwo nabandi bose bakorana hakaza rero n'umuryango w'undi wo bita inkora mutima abantu bitwa ba CEO ba fondateur president bashinze ibinyamakuru abagore bashinze ibinyamakuru Rwanda Women Media Owner for Change turashaka impinduka ubwo turasuhuza Peace Hilary niwe muyobozi wacu utuyoboye kandi ni umugore w'imbaraga ngira ngo abantu benshi bamuzi mu itangazamakuru mu guharanira ihame ry'uburinganire n'ibindi byinshi bitandukanye
Solange yano nenge mvuga ngo ambi imbere nka mubi nyuma kiya mungu mu bagore bakora itangaza makuru kandi bashaka kwitangaza makuru ndi umusemburo w'amafaranga ku miryango yacu nkaba ukomoka n'abandi banakuru bose barwize n'abandi bose bakora ibiganiro nk'ibani mari ba oswa kimwe oswa kimwe utuye Yezu papa kibizu barahara abanyamakuru bakora Jean Pierre Kagabo televiziyo Rwanda ahamagaze rwose ni kuri convention center abo twagiranye interview hari basadate dufite hari ubwo nitujya kuvuga hari Karenzi hari Karenzi Karenzi ni umunyamakuru mugenzi wacu hari gafa n'umusaza binego hari gafa no w'intara y'amajyaruguru gatabazi Jean Marie Vianney rwose turamutashya iwacu nabandi benshi mwese rero ibihe byiza mwese eh namuzeye titosha n'urabure rwose na Maria Yohana Maria Yohana araririmba ati insinzi ariko muri ya video mwashyizemo ijwi ryanjye ngo muryumve scrofi mwaka mushya muhire cyangwa ikiganiro gisoza uyu mwaka tuzagaruka kuwa mbere.